ndetse ngene nageze amahirwe navukiye kwa pasteur nkura nshaka kurwana no kugira ngo iby'Imana yavuze bitazasohora mu buryo bwiza rero byo kugira ngo mbihunge naje gutangiza akabari mbona n'umuntu arabifashamo ariko we nagabizi ibyo ndi gukora abana baba pasteur nago bakura ngo bose baba pasteur nanubwo babikunda nuko bazi ubuzima bwaho so rero nanjye numvaga ntabishaka nicyo cyari cyatumye numva nshaka kubikwepa nza kugera igihe bigira hit mbona amafaranga yego nangira kubona amasoko amwe namwe yego nka Coca-Cola nini yaduka nagiriwe amahirwe yo kuyicuruza nzengurukana na Bralirwa hano henshi ya bituma njya ku byapa mana yarankoze Jackie ubwibone burashira irongera irankora ubwirasi bunshiramo irongera irankora niga guca bugufi nago umugabo nago yagukuye ku mutwe ngahora kwikoreye nanubwo yagukuye ku birenge ngahora gukandagiye yagukuye mu rubavu uri kubyumva aba mama nibasobanukirwa akano kantu nago bongera gusenya ese yagukuye mu rubavu ngo ahora kuryamiye Yes, ndabasuje abakurikiye Big Town TV amahoro y'Imana nabane namwe aho muri mu mpande zitandukanye z'isi Imana ibaho umugisha niba ugeze hano ari ubwa mbere nagira ngo ngusabe gukora subscribe comment share and like Imana iguha umugisha turagarutse rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi nkuko mubimenyereye tugenda dutumira abatumirwa batandukanye turi muri BIG podcast kuri uyu munsi rero dufite umutumirwa mwiza cyane nkuko muri kumubona kuri studio zacu cyangwa se muri studio za Big Town TV rero twiyegereje umuntu mwiza cyane umumama mwiza w'Imana ni umuntu udufite ibintu byinshi tugiye kuza kuganira nawe araza kudusangiza ibintu byinshi bitandukanye reka tumwakire atangira twigira kuko uyu munsi wa none dushonje duyishiwe ndongera kandi kantu ko tugenda tubazana abantu batandukanye abantu bakijijwe abantu bubatse abasingle mother abasingle father abajeune tugenda tuzana abantu batandukanye rero ndibaza ko nawe uyu munsi ufunguye kino kiganiro ufite amatsiko y'umuntu uri kubona kuri kamera reka ntangire ngo ikaze karibu mu kiganiro cy'uyu munsi murakoze cyane amazina yanjye nitwa Flavia Nyampinga Flavia nkora umurimo w'Imana mu itorero rya Worship Center hari Kanombe niho dukorera kubatumirwa ba Big Town ndagenda basuhuje murakoze cyane Flavia ni umumama ni umukobwa ari marié umumama ufite abana babiri ufite n'umutware Flavia kusa neza cyane kubera imbabazi z'Imana ya umeze neza ego kutuje cyane wagira ngo warakonje wagira ngo wavuye iwanyu imvura igwa ntabwo ruko navuye hariya imvura igwa ahubwo kenshi iyo urimo kumva ubuntu bw'Imana cyangwa se ubusabane bw'Imana bigutera gutuza kugira ngo ubashe kumva ijwi ry'Imana ritandukanye n'amarangamutima ugaceceka ugatuza kugira ngo wumve icyo Imana ivugana nawe icyo abantu bavugana nawe icyo mwuka we aravugana nawe byose Flavia turakwishimiye kuri Big Town TV murakoze cyane tuguhaye ikaze rero mu kiganiro cy'uyu munsi turaza kubaza ku bintu bitandukanye ariko ndashaka gutangira nkubaza waruvuze ko ari gukora umurimo w'Imana ese umurimo w'Imana ukora mu itorero nuwe kuko habamo ivugabutumwa habamo abadiakon habamo abinginzi abadukurikiye bifuza kumenya ese Flavia akora uwe murimo w'Imana uretse ko ndi kumva dusa nkaho twihuse cyane reka tubanze dushyire imbere y'Imana iki kiganiro tukiragiza Imana hanyuma twinjire muri detaye zindi tumaze kubanza gusenga nta kibazo reka dusenga Imana data turakubashye uri Imana nziza Imana ivuga bikaba twe twaragambira igihe kinini ko ikiganiro nk'iki cyaba ariko ntibyigeze byemera niyo mpamvu natwe aya masaha tuzamuye icyubahiro cyawe tuvuga ngo uri Imana urakoze rero kubyemeye ko iki kiganiro kiba ntikibe kubw'imbaraga zacu ntikitwe kugira ngo abari twe twamamara ahubwo izina ryawe aba ari ryo ryamamara ureke ineza yawe ikomeze isabe
ureke hagire imitima myinshi ihindukirira ku kumenya hagire abantu benshi bahindukira ku bw'ikiganiro cy'uyu munsi witeka ubwiza bwawe bukibonekeho amavuta yawe wakitwikire neza yawe igisabagirishe ineza yawe ikomeze kuba natwe kuri twebwe tugiye kugikorera sabiye abantu bose bafata umwanya bagatekereza ikintu nk'iki kugira ngo abantu b'Imana bongere kugaruka ku Mana nabo ubaho umugisha ugirire neza Big Town komeze uyagure bwiza bwawe bukomeze buyibeho ukuboko kwawe kwiza gukomeze kubane n'abantu bose bayikoramo none n'iteka ryose amen. Imana iguha umugisha cyane urakoze cyane. Nari nkubajije ngo ese ukora uwuhe murimo mu itorero nyine ubarizwamo? Mu murimo w'Imana nkora umurimo ujyanye n'igishumba ariko ntabwo ndamara kwimikwa kuba umushumba ariko no mu gihe narimikwa Imana yanyemereye yuko nshobora kuba ntangiye ngakora hanyuma ntiyirengagije ko nabyo bigomba kubaho ariko etape par etape. Ukora umurimo w'igishumba, hari abantu badukurikiye batazi ngo se umurimo w'igishumba umeze gute? Ubundi kuba umushumba ku ruhande rwanjye no kuba umubyeyi, kumva abantu, kwakira abantu batandukanye, ariko hari abantu benshi baba batabisobanukiwe. Ubwo urumva niho hakubiyemo n'umurimo w'ivuga butumwa. Yego. Imana iguha umugisha ko uhagurutse kugira ngo ukore muri iki gihe abandi bananiwe. Ntago byoroshye kubona umudamu w'umujene nkawe ukiri mutoya ahaguruka gukorera Imana. Ese hari ikibazo nshaka kukubaza muri iki kiganiro, ni hehe ukura imbaraga zo gukorera Imana? Ni ku mavi. Ni ku mavi. Ukurikije kuri umujene uri umudamu ukiri mutoya mu rugo, umuntu abakeneye kwita ku bana, abakeneye kwita ku mugabo, ku muryango, ariko nyine ibyo byose ukabifatanya ukabona umwanya, kuko ushobora kuvuga ngo ni ku mavi abantu ntibahite bumva, kuko ushobora kuvuga ngo ku mavi kuko abadukurikiye bose ntago bazi imbaraga z'amavi. Ushobora kuvuga ngo ni ku mavi akajya gukora ku mavi imbaraga zikaza. Buri nuza buri etape buri bantu bose cyangwa se buri cyiciro kigira imivugire yacyo. So nari nkoresheje ako gaterme numva yuko abantu bari buhite babyumva, ariko twebwe ntandi dukura imbaraga tuzikura mu gusenga. Urakoze cyane. Nkanjye kuko nsenga nakumva icyo amavi ashatse kuvuga. Iyo tuvuze amavi tuba dushaka gusemboliza kuvuga ijambo gusenga. Gusenga byo none ikindi kintu twinjiye muri etape yo kuvuga gusenga twahita dufashwa tukuzura umwuka wera. Oya nabyo ntacyo bitwaye no kuwuzura hano biremewe. Urakoze cyane Flavia. Reka ntangire nkubaza ngo ko umurimo ugira intambara nyinshi. Ese uyu munsi kuva utangiye umurimo w'Imana nta ntambara urahura nazo, cyangwa se nagura atangiye gura n'intambara? Ntabwo intambara zibura kandi zitanabayeho ntabwo waba uri mu murimo, ntabwo waba uri mu muhamagaro. Yego. Ikikubwira neza yuko uri mu muhamagaro nuko n'intambara zibaho, ariko dufite Yesu, dufite ijambo rivuga ngo data dukiza muri byose. Icyo nicyo cyonyine kiduha imbaraga, nicyo cyonyine kidukomeza. Ubishobozwa n'iki rero kumva uhagaze uyu munsi wa none mu kumva ko ushobora kuba uhamanya n'umutima wawe mu gihe wenda urabona urugero par exemple iyo umuntu atangiye umurimo w'Imana agira ibicantege byinshi. Hanyuma iyo tugiye mu buryo bw'ibifatika financial nibyo nshaka kuvuga, wenda ukagera nko mu gika ububona bitakunze, ubishobozwa n'iki gukomeza kumva ufite imbaraga z'umutima? Inshuti yanjye, uretse kumbajijemo utuntu tubiri mu bijyanye n'ibiri financial, ni ikibazo gikomeye. Ni ikibazo gikomeye, bisaba gusenga Imana. Abantu bafite umutima ubishaka, bakunda ibintu by'Imana, bumva bashyigikira ibintu by'Imana, bakadusapotinga. Ukiyambaza inshuti zawe, ukamumagara ukamubwira Jackie ndashaka kwishura sale bimeze gutya na gutya. Jackie akakubwira ati mu bushobozi bwanjye mfite reka ngufashe wenda ngwishurire haya ngaya. Ni gutyo tugenda dukora, kandi ukabona kubwije nuko bukeye ukwezi kumwe kurashize ukundi kurashize. Ariko ni nacyo urebye hanini kibiri ari ikibazo kinini kituma umuntu ataguka ngo ibintu bigere kure, kubera icyo kibazo nyine cya finance. Ariko izindi nambara zose zishobora kuza nazo suko ziba zoroheye umurimo w'Imana, ariko hamwe no gusenga bigufasha gukomera. Yego. Urakoze cyane Flavia. Hari ikindi kintu mfasha kukubaza. Ndashaka kukubaza mwihaguruka ry'umuhamagaro w'ivuga butumwa ryawe.
umuntu aba afite intego. Intego yawe ni ihe mu murimo w'Imana? Donc nimvuga intego yanjye ndaba mvuze nkanjye ngewe, ariko nimvuga ko Imana yanganirije kugira ngo njye guhaguruka nabyo urumva n'ikindi kintu. Icyambere ngewe nagize umuhamagaro, ariko sinarenze ngo bigenda gute, bicaga hehe bica hehe. Nagize amahirwe mbona abantu bamwe baba papa babimazemo iminsi, urabegera babasha kungayidinga mu by'umurimo. Mpaguruka Imana yarambwiye ngo sinkomeza abakomeye, ahubwo nkomeza abo nahamagaye. Yego, icyo nicyo cyonyine. Niyo natsinzwe mbona byanze, mbwira Imana ngo nta gukomeza abakomeye. Nicyo kigeze gituma umbwira ngo nimpaguruke tuzajyana. So nanjye nabaye nka Mose, mbwira Imana ngo nimba tutajyanye ndabigenza gute. Finance ni ikintu gikomeye. Yego. À part de ça, ibi bintu turi gukora bifite abantu babimazemo iminsi. Sinzi ukuntu nshaka kubivuga, ko njya nanga kubijyamo cyane ko bibamo utuntu twinshi, ariko Imana niyizi ikagenda ibikora, kuko Imana ntabwo ikorana n'abadakomeye. Niyo mpamvu ivuga ngo nkomeza abo nahamagaye. Yego, bakoze cyane. Hari igihe kimwe nigeze gukurikirana ivugabutumwa ryawe urimo kubwirizaho abantu ubabwira aho wavuye, kandi koko ni byiza ko tuvuga aho twavuye kugira ngo bikomeze abariyo, kugira ngo baze badusanganire uyu munsi wa none. Urimo uvuga ubuhamya bwawe, cyangwa se iyo urimo uvuga uburyo wakijijwemo, niki kintu wumva mu buzima udashobora gukumbura ukurikije aho wavuye? Rero kamubwire, uyu munsi hari umuntu ndebye ari ubwa mbere atazi naho navuye. So njya navuye hari akazi, navuye mu kabari, yego, muri Lopwe, muri Sonatibe rwagati. Yego, nimbivuga gutyo ndibaza bivugeho ubicishemo abego. Harimo n'abatabizi baho ubuhamyaho gatoya. Hanyuma aho ngaho ni Imana yagusanze. Yego, ariko ubwo mfatiyemo ubuhamya hagati, ndetse ngene nagize amahirwe navukiye kwa pasteur. Imana imvugaho nkira akana gatoya, ariko nkura nshaka kurwana no kugira ngo iby'Imana yavuze bitazasohora. Mu buryo bwiza rero byo kugira ngo mbihunge, naje gutangiza akabari, mbona n'umuntu arabifashamo, ariko we ntago abizi ibyo ndi gukora. N'impamvu ndi kubikora, n'impamvu misemo akabari ko nari ndi focused. Ikindi mu ishuri niga nizemo cyane ibintu bya economy, ama entrepreneurship, numvaga nkangukiye gukora business, ariko nago nivaga ibyo ngibyo ari ibyo byose nashakaga kubikora nk'iturufu yo kurwanya ibintu bijyanye n'umuhamagaro w'Imana. Ariko bya jambo Imana ivuga ngo ni ngewe ndindi jambo ryanjye ryo muri Yeremiya, kandi nkarikomeza. Yego, umuhamagaro w'Imana niyo wakiruka, niyo wajya mu mazi, Yona niwe wari wagerageje, ariko nawe wagezeyo bira failing. Nanjye rero numvaga ko ngiye mu kabari ko mbicitse burundu, ndaba umustar, kandi byari byemeye natangiye kuba umustar. Ariko ngezeyo nabwo mu buhe buryo wabaye umustar? Mu buhe buryo? Nagize amahirwe nacuruzaga ibintu bya Bralirwa, nza kugera igihe bigira hit, mbona amafaranga. Yego, nangira kubona amasoko amwe namwe. Yego, bituma nzamuka. Ahubwo sinzi impamvu atagushize ku byapa. Nubwo byigeze bibura, ko ndibuka ko nka Coca-Cola nini yaduka, nagiriwe amahirwe yo kuyicuruza, nzengurukana na Bralirwa ahantu henshi, bituma njya ku byapa nk'ibyo ngibyo. Hanyuma so aho ngaho rero muri ko kwamamara kw'isi ni Imana yansanze. Aho ngaho aho ni Imana yagusanze. Yego, aho ngaho rero ihansanze, ariko insanga noneho ncuruza akabari, byarakunze, byaremeye, iraguhamagara. Nari nzi cyangwa se nari nzi gucuruza ko ibintu byitwa marketing ni ibintu byanjye. Nari nzi gukora marketing cyane cyane cyane, ku buryo numvaga nta n'ikintu cy'inkuru, ikintu cyitwa business mu mutwe, numvaga mbikunze. Ariko Imana iravuga ati hoya, ibi ngibi ntabwo ari byo nshaka, ngwino njye kugukoresha. Imana izi kureba. Jackie, byarangoye, byaranduhije, umutima wanjye wagiye kure, kubyakira byavuye kure. Byabaye ngombwa ko Imana ikoresha ikintu kinini cyane kimeza umutima wanjye kugira ngo mveyo. Jackie, nzi gukora, nanakoze, sinzi abandi bakigana, reka mbivuge gutyo. Ariko Imana nago mu gihe nk'icyo ngicyo, Imana yarambwiye oya,
nzakwigirira neza ibyo ubona uri gutakaza ntabwo bizahera burundu ariko nzongera ngugirire neza kandi ntabwo uzasigara hasi uko ngo nuko ibingibi ubiretse byabaye ngombwa ko akabari nkareka havamo nangira kwiga ishuri ry'Imana. Imana ntishobora kugukoresha itaragukora. Imana ntishobora kugukoresha itaragukora. Imana yarankoze Jackie, ubwibone burashira irongera irankora, ubwirasi bunshiramo irongera irankora, niga guca bugufi irongera irankora, nsigara ndi igikoresho cyayo. Ahantu Paulo yageze arangije aravuga ngo noneho meze nk'ibisukwa ku gicaniro. Yego ingejeje ku bisukwa ku gicaniro ndavuga ngo ke noneho ndabona ubereye umurimo wanjye. Ngwino ujye kunkorera Nyampinga. Turi hano hantu ku bantu badukurikiye kugira ngo babashe no kuba ahantu bari bakumva ko Imana ari Imana igenda igakura umuntu. Nimba uyu munsi wa none hari umuntu udukurikiye ushobora kuba ari aho ari gucuruza, ari umutayeri nawe urimo gufundikanya bitanagiye Imana ikamuhamagara ugasanga ntagashaka kumva kwitabira umurimo w'Imana, noneho ndashaka kwibaza aka kantu. Tekereza kugeza ku rwego Imana yaguhamagaye ufite 6 nk'iyo ngiyo mu myaka yawe, uri umukozi wa Bralirwa, ufite akabari kawe, uri guhitinga ubuzima buryoshye bimeze neza, ikaguhamagara uri muri ibyo bihe kandi ukiri n'umujene. Nashakaga kukubaza ese ubu ko Imana ese iguhamagara ukaza mu murimo, wigeze ubona igihe cyo kuba reka nkoreshe rino jambo abo hanze bakoresha, wigeze ubona igihe cyo kuryiraha cyangwa kurya isi? Muri icyo gihe cyose icyo nabaga mu kabari donc ntiwacuruza d'abord ibintu utanywa cyangwa se utemera. Yego so nicyo gihe navuga naciyemo mbasha kubona hanze uko bimeze nuko biri. Ntaguciye mu ijambo ngarutse inyuma gato ya Flavia, ese Imana iguhamagara wari wubatse cyangwa wari ukiri umukobwa? Nari umwana muto urangije senior 6. Umuhamagaro kwa gutangiye ukiri muto babanza kuvukira kwa pasiteri nabyo ari ibintu bitoroshye. Imana ishimwe kandi Imana iguha umugisha ko wabashe kumvira umuhamagaro, nuko witaba Imana uraza urayumvira ukomeza inzira yo gukiranuka no gukizwa, utangira umurimo n'abandi kugeza ubwo Imana yakuyoboye kujya gukora noneho ugashinga ministeri. Ngatangira ministeri cyangwa se ikavukisha iyo ministeri kuko ikintu gitangiye kiba kizarangira, ariko ikintu kivutse Imana iragikomeza kigakora. Imana iguha umugisha kubwo kwitabira umuhamagaro, kuko mbonye abantu benshi Imana ikunze gutumaho batabasha kwitabira. Hari akantu wari uvuze ngo Imana ikaguhamagara ari umutayeri bitanemera. Reka nkubwire buriya Imana iyo yaguhamagaye cyangwa se Imana ishaka kuguhamagara, icyambere hari ubundi imihamagaro y'Imana izari ibiri. Iyo guhamagaye par invitation ukabyanga inakora par convocation. So invitation ushobora kuyanga nkanjye nari nayanze kandi nyizi, wenda hari yo nkomeza muri gospel nkuko nari mvutse byari kunyorohera. So kubera ko nari mbizi rero nkabikwepa mbishaka, icyari kineye kubikwepa nacyo iyo uvukiye mu gipasteri hari ibintu ubonamo ukumva nago bigatuma donc tuzanabyumva ngo abana baba pasteri nago bakura ngo bose baba pasteri nanubwo babikunda nuko bazi ubuzima bwaho. So rero nanjye numvaga ntabishaka, nicyo cyari cyatumye numva nshaka kubikwepa kumva ntibikurimo. So Imana rero iravuga ati ngewe ngenyene ndiyiziye ndimanukiye. So icyo gihe rero ntabwo ukoresha imbaraga zawe, urareka mukorera akakuyobora. So yemeye gukorera gutyo rero par convocation, ariko nditaba by the way. Imana iguha umugisha. Ubyanze byemeye waba uri umutayeri cyo wabukora icyo aricyo cyose, iyo igihe cy'Imana kigeze uravuga ngo I surrender, ko nta shwa ufite ukamanika amaboko ukavuga uti ndatsinzwe. Hanyuma nagira ngo nkubaze izi ntambara za hano hanze zibyo abashumba bavugwa kuba batizerwa, wumva witeguye gute kurwana iyo ntambara yuko uzahagarara imbere y'abantu wowe wumva uri mukuri ariko bo barebera inyuma bakabona hari ikindi? Kuko hari igihe bareba bakavuga bati wenda nawe arashaka amafaranga kuko tubonye abantu batukishije izina ry'Imana muri ubwo buryo. Ese wowe wumva witeguye kurwana iyo ntambara mu buhe buryo? Icyambere
ntabwo ubundi ukenera kubwira abantu ngo munyizere cyangwa se munyemere. Ukenera yuko Imana ikwemera. Imana ikwemera niyo yonyine ikwemeza abantu. So ntabwo turi mu gihe rero cya competition kuko ibi bintu ntabwo ari twe tubikora, ntabwo ari inyama n'amaraso zibikora. N'imbaraga z'umwuka wera zigushoboresha. Yego. Okay. Abadukurikiye barimo baragenda babyumva. Reka nkubaze kuri poste iyo natumiye abantu, ngenda mbabaza ku bintu bitandukanye. Hari akantu bapostinga kavuga ngo imiyaga yose ntago ibigamije kugutokoza, burya hari niza ikagukuburira inzira maze ugatambuka. Mu yandi magambo nibaza ko rino jambo rishatse kuvuga ko ibigeragezo byose kuri twebwe akenshi bidakunze no kuza ari bibi, ariko iyo tubihagazemo tuba tubona ari bibi. Nyamara hari igihe byo ngo biba bishaka kudukuburira cyangwa se kuducira inzira. Noneho ubihuza gute noneho uyu munsi wa none no kuba ushobora kuba utangiye umuhamagaro gutya ukabona abantu muri kumwe ntabwo bakubereye abumugisha? Reka tuvuge ko bitaraba, ariko ntibakubereye abumugisha uko ubishaka. Ubihuza gute no kumva ufite iyerekwa ry'umuhamagaro? Ubundi abantu bakubereye abumugisha cyangwa se abo warutezeho, abo wabonaga ko bagomba kukubera umugisha, bakubereye abumugisha ntabwo nubwo wazabona Imana. Ariko iyo utuje mu gihe gikwiriye, Imana iguhuza n'abantu b'umugisha. Nk'uyu munsi ni wa mbere w'umugisha kubwo kugira ngo tubashe kwamamaza ivugabutumwa. Nyamara mu gutangira ntabwo nari nzi ko nzahura nawe. Ikindi nkwibutse ngo Imana turayikorera ariko ntabwo iduhembera kuri tere yaho twakoreye. Iyo ukoreye Imana burya ikanaguhembera kuri tere, ntabwo ari Imana wakoreye. So ninkora kugira ngo wowe nawe muhite munyemera, burya ndetse muzaba mwemeye ngewe ariko ntabwo muzamwemeye Imana irimo. Ariko nimba imirimo ya ibyo nkora bishobora kuvuga Imana, bishobora kugaragaza ubumana, ibyo aba ari byo muzemera. Kuko ngiye nabo munyantege nke byashoboka naho turagera Satani atarasa imyambi. Amahirwe tugira nuko Yesu gusanga abana akoresha umwamba akawugukuramo akakubwira ngo mwana wanjye ninjye wagukubise kandi nanjye uzakomora, akatwomora tugakomeza. Yego. Nyemerera nkubaze ikibazo gisa n'igikomeye hano mu kiganiro, ariko uraza kunsubiza kuko hari ukuntu ibintu bigenda biza ukumva ari cyo wabaza umuntu. Ese uyu munsi kuri umudamu mwiza ugaragara neza, ukaba ufite n'abushumbye, kandi mu bushumbye harimo n'abagabo. Ese uyu munsi wa none uteganya iki kuba ushobora kuzagira intambara zo kuba uyu munsi hari abadamu bashobora kuzicara bakavuga ati abagabo bacu bakunze uriya mudamu, cyangwa se umugabo wanjye yakunze uriya mudamu? Ibyo bintu ntabwo bishobora kuzigira bigukomeretsa mu rugendo? Iyo uri mu nzira urimo ugenda, hari aho usangamo, hari aho usanga dodane, hari naho usanga ari umuhanda mwiza ugakomeza. Yego. Ariko akenshi uba ugomba guteganya ko hari dodane. So rero niyo mpamvu tugira ibihe byo gusenga, kuko hari ibintu tudasenga kuko twabigezemo, ahubwo hari amasengesho dusenga azakwambutsa igihe wageze muri icyo gihe. Kuko ntabwo uzi igihe uzahuriramo nacyo, ntabwo uzi igihe uzahura nacyo, ntabwo uzaho muzahurira n'ibyo ngibyo. Ariko icyo kubanza gukora cyambere urasenga kugira ngo kuko umuntu wese ashobora kureacting uko ashaka. Dushobora kuza twaganira turiho tuvuga Imana, umuntu wese nabyakire nk'uko ubundi ashobora kubyakira. So rero kubera ko ashobora kuba hizo confusion, wowe urasenga Imana, ikindi ukabwira Imana ikagushoboresha ugatambuka. Ntabwo rero turwanisha umubiri cyangwa se ngo turwanisha ururimi, ahubwo tureka Imana iri muri twebwe ikabari irwana. Icyo ndacyumva. Reka nkomeze nkubaza, nongere nkubaza ikindi kibazo. Ese ubu ngubu uyu munsi wa none ko abashumba benshi bamwe na bamwe hano muri umujyi wa Kigali bafite intambara zo kuvuga ko imbaraga bakoresha bazikura ikuzimu, bazikura ahandi, amafaranga n'ubutunzi bafite babikura ikuzimu, babikura ahandi. Ese uyu munsi wa none Nyampinga we niki ahishiye abantu? Ese itandukaniro rya Nyampinga na babashumba barimo baragaragarwaho ibyo bintu uyu munsi wa none rimeze gute hano hanze? Ntabwo izo mbaraga nzizi. Icya kabiri ndibaza nubwo ndagira n'ikuzimu ngo mbe natanga y'urugero rw'ibibayo n'uburyo none kuvuga ku bivugwa hano hanze uko bivugwa. Donc ibyo byose ndaza kubikubira muri kagatebo kamwe kavuga ngo
nkeneye imbaraga cyane zo gusenga yego kugira ngo zinyambutse mu gihe kigiye kuza. So, hari isengesho tujye dusenga tukavuga ngo Imana iduhe imbaraga z'ikindi gihe. Mu kindi gihe hari n'igihe nazaba mbasha kuvuga, mu kindi gihe ntago wenda ibiganiro nk'ibi ngibi bizaba bibasha gukorwa ngo nze ngire n'icyo nkora. Mu bigihe nk'icyo ngicyo nicyo cyagiye nk'igihe Petero yarageze muri gereza, ntabwo yigeze yafata umwanya wo gusenga. Hari amasengesho dusenga tuvuganira naho tutavuga. Amasengesho tuvuganira naho tutavuga. Urakoze cyane Flavia, twihuse cyane muri iki kiganiro. Hari ikindi kintu ushaka kukubaza nanone ndongera ngaruke kuri kano kantu. Ese nemeranywa nawe ko Imana yahamagaye umuntu iramukomeza, kuko nkuko wabivuze Imana ntago ihamagara abakomeye ahubwo ikomeza abo yahamagaye, kuko idakoresha boroshye nanone. Yego, icyo kintu ndacyemera. Ariko se iki kintu cyo gukorera Imana ko bisaba gukora mu butunzi, kandi tubonye abakozi b'Imana benshi bahaguruka nta kintu bafite. Ese uyu munsi wa none Flavia, ejo ntago nawe wazagira mu nzira ukagira intege nkeya nk'izaba abakozi b'Imana tujya tubona hano hanze? Jackie, nimba ari Nyampinga uhagurutse nzatsindwa, ariko nimba ari Kristo muri Nyampinga azikorera. Ikibazo mfite nuko n'ubundi n'abandi bose bavugaga ko ari Kristo. Yego. Rero iyo ari Kristo wowe ntabwo ugenda warashyizeho limite y'imyaka uzakora n'igihe uzakora, ahubwo Kristo uri muri wowe agena bitewe n'icyo yapanze ku buzima bwawe, agena iminsi yawe yo gukora. Yego, kandi aho utekereza kuri butsindirwe ntabwo ariho Kristo aba yagenyeho ko wari butsindwe. Aho bashize amabariyeri ntabwo ariho Kristo aba yashize bariyeri. Kandi niki kituma dusenga ni ukugira ngo dusimbuke mbere y'uko aho bariyeri zari ziri, tugenda dusimbutswa n'iki n'icyo Kristo yavuganye natwe, nuko amanuka akaduha imbaraga mu gihe gisa nk'iki. Urakoze cyane Nyampinga. Ese uyu munsi wa none ndashaka kukubaza, hari ubuhamya dutanga bugahindukira bukatubera igikomere. Ese uyu munsi wa none ubuhamya bw'uko wanywaga inzoga, wacuruje mu kabari, wakoreye Bralirwa, wanyuze muri ibyo byose, uyu munsi ntabwo ushobora kuba buhindukira ngo bukubere igikomere? No. Kuri comment y'abantu ushobora kuvuga abo musengana cyangwa n'abandi bose bakoze. Bashobora kubikomentinga ko ntago bimbera igikomere, kubera ko ntago ari ikintu nahagurutse neganya. Ubundi igihe bikubera nawe akayitape kamwe mu tuntu twinshi nshobora kuvuga, akayitape nakuvuga ngo iyo uhagurutse ukavuga ibi ngibi buryo ubudeclare imbere ya Satani, ukavuga ati ngiye ntago nzongera kunywa inzoga kubera imbaraga wenda z'Imana cyangwa se uburyo Imana impinduye. Igihe ushobora kubererwa igikomere n'igihe wasubiyeyo, icyo gihe nibwo bashobora kukuvuga ukumva isirahi iragutwikiriye urapfuye neza. Ariko iyo wabaye decision maker urakomeza ibyo bavuga nabo byitayeho, kuko Shetani we aba yaramaze gutanga abantu hirya no hino bagomba kuza gutanga amakuru yawe. So iyo ukomeje rero Imana igenda igushyigikira. Yego, so ngiye rero kuri ubwo buhamya ntabwo byabonera igikomere, kuko ni ikintu nagiye gutangaho ubuhamya naragitekereje neza. Yego, ntabwo nigeze mbihubukira, nagitekerejeho neza ndeba effet negative zose zambayeho. Noneho numva n'iki Imana yabinganirijeho mbere yuko maguruka, kuko ikintu kimwe Imana yambwiye, yarambwiye ngo ntago nshobora kuguha umwuka wera ucyuzuye inzoga. Ntabwo ushobora kuzura umwuka wera arasindisha, nimba ariko ntago kavuga. Ntabwo rero icyo gihe ntushobora gusinda inzoga ngo usinde n'umwuka wera, ntabwo bishoboka. Uhitamo kimwe ugomba gusinda. Kandi umugabo dukorera nawe ari jalouse, agira arikunda, akunda ibintu bye, arikunda cyane, afuhira umurimo we. Tubivuge neza, afuhira umurimo we. So iyo rero yumva ko azagukoresha akemera kuguha pati y'umwuka wera, iyo mwuka wera kikuriho, icya mbere akora akwigisha ubwenge, ikindi cya kabiri akora icyo ashobora kubwirira gutandukana na bya bindi byose. Iyo umwemereye rero nibwo ugenda waguka umunsi ku munsi. Yego, urakoze cyane. Ese ku badukurikiye babona umushumba Nyampinga hano, biteze iki, ubijeje iki, nicyo bazaniye gishyashya mu mpinduka z'umurimo w'Imana mu gisata cya gospel? Nuko babwira Yesu ugira neza, nkababwira ko hari Imana ikura ku cyavu kicaranya n'ibikomangoma, nkababwira yuko hari Imana igukunda ikagera ku rwego ishobora kugucyaha kandi ikanagukomeza, ikagukomeretsa ikanakomora. Ntabwo mbwira abantu Imana y'uruhande rumwe, kuko Yobu we yabivuze neza, aravuga ngo mu kuboko kw'Imana se havamo ibyiza havamo ibibi
tukabyanga so bisobanuye ngo ikintu cya mbere ni uko kwizera Imana cyane cyane ikintu nkunda kubwira abantu nababwira ngo nimba byize ukwizera kwawe kuri mu Mana shikama wahisemo neza. Watubwiye ko uri umubyeyi kandi utubwira ko wubatse, utubwira ko uri umudamu, utubwira yuko ufite urugo. Nagira ngo nkubaze ese uyu munsi wa none uyu murimo w'Imana uwufatanya ute no kubaka urugo? Umurimo w'Imana no kubaka urugo donc impamvu ndi kubikubaza durasobanura abadukurikiye kambikubwire muri ubu buryo. Hari abantu bubaka urugo ariko umurimo w'Imana ukabatwara cyane bakibagirwa inshingano. Aho niho nshaka ko tuvuga. Hari n'abantu bubaka urugo noneho umurimo w'Imana ukabazanira intambara mu rugo rwabo. Ese wowe uyu munsi nyine ubihuza gute kumanaginga, kuyobora intama no kuyobora urugo rwawe? Ubundi bavuga ngo urugo rwakunaniye buriya no kuyobora itorero bishobora kukugora. Yego uretse ko nanone hari Imana iza ikaguha imbaraga urukumva. So muri urwo rwego rero ibintu byose tubona ari Yesu adushoboresha uko bwije n'uko bukeye. Tubona Imana igenda idushoboresha. Si twe dutsinda, ni Kristo uri muri twe ugenda adutsindishiriza. Ukabona urabishoboye, ukabona iby'umurimo w'Imana hari intambwe ibiteresheje kandi ukabona n'urugo rwawe ntago rusigaye inyuma ngo nuko wagiye mu by'Imana. Yego. Urakoze cyane. Tukiri muri kino kiganiro ndumva hari byinshi byo kukubaza cyangwa se mbariza abadukurikiye. Nakomeza nimo ngenda nkubaza, ndumva nshaka kongera kukubaza ngo ese ko uyu munsi wa none wahagurutse ukaba waraje mu murimo w'Imana nk'uko urimo kubitubwira, abantu ukaba wabasobanuriye yuko utarasengerwa cyangwa se utarimikwa, urabiteganya ubiteganya ryari? Ndabiteganya ariko n'amatariki nzaya precisanye babwire biba byegereje. Ariko nibura abantu bagira ikizere ko ari muri uyu mwaka. Ntabwo nshaka kwitanshyiraho itariki, igihe nikigera nzabibabwira. Impamvu nimo kubariza abadukurikiye ibintu bisenya abantu ni byinshi. Urabona iyo umuntu atasizwe hari igihe warasigiwe kuba umuvugabutumwa ariko warahanuriwe bisanzwe. Noneho iyo utasigiwe wenda amavuta y'ubushumba niho handi bishobora kuvamo kuba wenda umurimo umukumbi uhita ukuremerera. So hari igihe rero abantu bagukunda cyangwa se abantu bari kukurira muri iki kiganiro bagukunze bumva bifuza gufatanya nawe umurimo w'Imana, bashaka kumenya ngo ese uriya muntu arifu aruzuye cyangwa nawe hari ahandi hantu agitegereje. Urumva niba Imana arakugabije umurimo bivuge ko niba utarasigwa nawe ufite umushumba wawe, uracyafite umushumba. Ni umubyeyi nyine warakuze, Imana ivutsa umurimo w'Imana mugari muri wowe, ariko nyine abadukurikiye hari igihe baba bafite amatsiko y'icyo kintu. Nicyo nimo mbaza nababarizaga. Birahari kandi biriho ndimo kubitegura ariko urazi Jackie twebwe ntago dukoresha imbaraga zacu kubera yuko Imana ibigifite uburyo yabiplaninze kandi ndabizi ko biri vuba. Nicyo kintu nabizeza biri vuba cyane ariko ntago ari ibintu nkubwira ngo ni mu gitondo. Yego so icyo nanze gushyiraho ni iyi tariki ngo impresize ngo ni iyi tariki ariko hamwe no gusenga Imana birihuse. So ikindi nakubwiye ngo nge ntago nkora ibintu byo kugira ngo abantu banyemere, nta nubwo ari ngombwa. So nkeneye ko Kristo uri muri ngiye wari we akora akanemeza batakwemera kuko kuko baba bahari hano hanze. Iyo nemeje Kristo ubisigaye nawe arabyikorera. Ntago Dawidi umunsi umwe yageze abyuka ngo ajye gutanga amatangazo ngo avuge ngo mu ntore mu ngira umwami. Yemeje data amwemeza yuko ari umwungeri ushoboye. Amaze kumwemeza ko ari umwungeri ushoboye amukoresha iby'ubutwari bituma abagore bahaguruka kuririmba Dawidi. Bavuga ngo Dawidi yishe inzovu ariko Sawuli yishe ibihumbi. So iriya publicité iyo Dawidi iza kubigurishwa ntabwo Dawidi ari kubona nicyo yishyura nk'umuntu wari uvuye mu ntama. So kenshi rero Imana iduhamagara atari uko tuvuye mu ahakomeye, tuvuye hariya mu ntama. So rero data uko agenda kwemeza niko ugenda ukora iby'ubutwari. Yego so wiza kubera yuko ari nge ngwino kubera data uri muri twe. Nimba ubona ko Imana iri muri nge yanyubatse nawe yakubaka ngwino. Yego urakoze cyane. Turimo tugenda dusa naho turi kugana ku musozo. Nyemerera nkubaze kino kintu,
urahagurutse gukora umurimo w'Imana nibyo Imana iguha umugisha ariko se ko abakozi b'Imana uyu munsi abenshi bari gutukisha izina ry'Imana mu buryo bumwe cyangwa se ubundi nibaza ko icyo utari bumbaze ngo gute kuko nawe urabizi hari bica kuri social media hari ibyo tuba tuzi mu mashumba batandukanye uyu munsi wa none wowe ukurikije uko ubona bene so bari kwitwara mu murimo w'Imana wabivuga iki ese niye nama watanga kimwe cyo ntabwo turabacu ngo twigenge yego kandi twese tumaranira icyo data yaduhamagariye nibyo kuba hari abageze mu nzira bakagwa ntabwo dukwiye kugira ngo tubatambuke twirukanke tusige ahubwo wowe iyo warezwe cyangwa se wabaye mu muryango iyo ubonye ko mukuru wawe yagize ikibazo ntabwo icyambere ari kuza kumwamamaza no kumukorera ama publicité ahubwo ibyiza wamufasha kugira ngo wamusindagiza iyo utanabishoboye ushyiraho agashuka ukorosa ugakomeza urumva no ntabwo ari ukorosa uramworosa kugira ngo abana bari inyuma batamubona be kubona ubwambure bwa mukuru wawe cyangwa se bw'umubyeyi wawe kubera nashaka ko ashobora no kugira imbaraga nkeya kandi ari umubyeyi wawe so icyo ukora rero ni iki ibyo byose ntabwo ukorosa aribyo byonyine wari ukeneye icya kabiri haba hakenewe isengesho nimba hari abo tubonye imbere rero bagize ingorane zimeze gutyo ntabwo turi mu mwanya wo kugira ngo tubasheminge ahubwo turi mu mwanya wo kugira ngo duhaguruke dusenge turire nyabundi ijambo ry'Imana abantu dukunda gukoresha tukavuga ngo data arapfusha twebwe iyo dupfushije turarira twifuza ko n'Imana yadufasha kurira ariko ngo iyo data we apfushije twebwe turaseka ntabwo rero ari igihe cyo kugira ngo duseke ahubwo ni igihe cyo kugira ngo turire dufatanye na data kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze wubake kandi wubakike yego nanjye ntabwo nkubajije muri kote yo gusekana ndiho ndabaza ngo ese niyihe nama watanga uri amaraso mashya tuvuge ngewe niba ndi umujene nkagera mu bajene banywa ibiyobyabwenge ngewe ntakibinywa ntibivuze ko ngiye kubaseka ahubwo nshobora kubasigira inama nari ndimo ndagusaba ngo ese inama watanga kuri bene so uko ubibona ukurikije ukuri kubona umurimo uko wumva ibica mu itangazamakuru se cyangwa n'ibindi ugenda wumva n'ibindi ugenda ubona bishobora kuba bigayisha izina ry'Imana niki kintu wasiga ubabwiye ikintu nasiga donc dukurikije uburyo abantu donc bagenda bagira intege nke mu by'umurimo w'Imana ikintu nababwira ngo nago batsinzwe bisobanura ngo nibiye kuva ku Mana ngo nuko ikintu runaka cyabaye ahubwo niribe isomo niriko tunago tukiri mu gihe cyo gukomereka turi mu gihe cyo kugira ngo twakira amasomo duherezwa n'isi kugira ngo tubashe gukomeza ndabizi uyu munsi nimba yatsinzwe n'akantu gatoya ejo arashobora gukomeza akaba umutsinzi kurusha cyagiye kandi n'igi ibyo biza bikaba ubuhamya bw'ikizatuma agira icyahamya imbere yego urakoze cyane Nyampinga nagira ngo noneho turimo tugenda tugana ku musozo unyemerere nkubaza iki kibazo ese iyo ugeze mu bihe bikomeye ukomezwa n'irihe jambo iyo ngeze mu gihe gikomeye kuri wowe ni irihe jambo wasomera abadukurikiye cyangwa wasangiza abadukurikiye wenda nta Bible dufite hano hafi ko dushobora kwifashisha iyo muri telefone ni irihe jambo ushobora kubwira abantu badukurikiye ku buryo n'umuntu uzabona kino kiganiro azavuga ati nyamara numvise Nyampinga avuga ko iyo ababaye akomezwa n'aya magambo ayo yo ndumva ari menshi cyane ariko mu majambo yose nkunda niyo twakoresha Bibiliya kuko buriya icyambere iyi njya kuyisoma kubera yuko n'ubusanzwe hari uburyo umwuka wari amanganiriza ariko ijambo rya mbere ribaho nkunda Zaburiya 23 Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi anjyana iruhande rw'amazi adasuma ansubiza intege mu bugingo bwanjye ubw'izina rye naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza umvise ikintu kiduhumuriza ndacyumva inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza yego untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye unsiza amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekara no hari ijambo ripfundikira iyo Zaburi ya 23 rivuga ngo nanjye nzaba
mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Hari impamvu ituma tuba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Hari impamvu twemera kuva hanze tukagaruka mu nzu y'Imana, twahahurira n'ibikomere, twahahurira n'ibikomeye, whatever case y'ibiri hanze y'ibyari bigiye kudukomeretsa, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka. Nituvuga kuba mu nzu y'Uwiteka utagira ngo ni ziriya nyubako, ni ukumenya kubana n'Uwiteka, ni ukumenya ko Uwiteka, nk'ubu hari ikintu tuzi twese ngo Yesu azaza, ariko nyamara abahishuriwe kurushaho babizi neza yuko babana n'uyu mugabo, kuko atari we tubana nawe, ibyo dukora byose twafeiringa. Jackie, nubone wenda ngo urimo gukora ibi ngibi kuko nawe uri mu murimo w'Imana, uri mu ivugabutumwa, hari igihe wibaza ngo Imana yaramamagaye, nukibaza ngo yaguhamagaye gute, nuko ngo ushobora kuba ari inzira Imana irimo kugukoresha. So icyo bidusaba rero ni iki, natwe tuzaba iyo turi ku mavi Data aratuganiriza, aratubwira ngo mwana wanjye, nubwo bimeze gutyo, aduha amakuru y'imbere gatoya, kandi aduha inkomezi, ntibazakubeshye, kandi ikindi ntuzakine n'umurokore usenga, uko byaba bimeze kose, kese yaba arimo yose, Data musangayo akamubwira ngo kuko nakuvuzeho. Icya mbere ntago ajya abeshya, icya kabiri agira imbabazi, icya gatatu aherekeza ijambo rye ibihe n'ibihe. Ese ubwo mbabwire ngo iki, mu Mana byose biremera kandi mu Mana biraryoshye. So ntago dushaka barriers, ibintu biteye ubwoba, ibintu mutubwira ngo byaracitse, ibintu mutubwira ngo haracyari 7,000 bitarapfukamira Bayali, haracyari 7,000 bitahura n'izo mbaraga. Ikindi ntidushoboreshwa nuko ari twe, ntago dushoboreshwa nuko turi abakomeye, ntago ubwiza aribwo bugushoboresha. Amafaranga si uko dufize abantu bafite amafaranga, ariko gukora umurimo w'Imana kandi bari babikunze, ariko ntago Imana yari yabemeye ko na Data ajya kugenda. Yabwiye abantu, harimo umuntu umwe yaje umucuruzi arambwira ati ariko ngewe ndumva nifuza kugukurikira. Data arambwira agenda ubanze ugurisha ibyo ufite byose. Biramunanira. So hariho abantu bafite amafaranga ariko batarimo gukorera Imana, badafite n'umwanya wo batanabitekereza, batanabishaka. Yego, uretse ko hari n'abandi kandi bafite amafaranga baba bumva bashyigikira umurimo w'Imana, kandi barahari n'ukuri babana beza bajya babikora. Ndikumva hagati aho nari abantu nashima, uretse ko hari abantu bajya bambuza kubashimira. Uyabashime rwose. Bibiliya iravuga ngo tujye dushima abantu bakiriho. Yego, hari abo nshobora gushima none ahangaha, wenda turaza kukinjiramo nako dushime turimo dusoza, nshimire turimo dusoza. Ariko hari n'abandi bantu banambwira ngo ntago nubwo nyeneye, ntago nkeneye ko ubivuga. Iyo tubonye Data yagushoboresheje umunsi ku wundi, tubona yuko ari iby'ubutwari. Yego gusa n'utuziga kugira kanya ndashimira wenda nk'abantu nka batatu. Ikindi kandi nabo bandi bagusheminga cyangwa se abandi bakuvugiriza induru, bari abantu nabo mumaro utazana bitekereza, batabayeho twakirara, batanabayeho twakitwara nk'abandi bose. Mpamvu dusubizwamo imbaraga nuko nabo bahari. Yego, nabo ni ibikoresho byiza, kuko batuma twambara imbaraga, batuma twongera kugira impamvu zituma tujya ku mavi. Yego, urakoze cyane Nyampinga. Turimo tugenda tugana ku musozo, nagira ngo nkubaze ngo ese uyu munsi wa none nubwo uri mu nzu y'Imana, hari ikintu wumva wicuza kera hawe waba utarakoze wakabaye warakoze? Icyo wicuza kugeza isaha ndumva nta kintu uri kwicuza. Uyu munsi wa none ni izihe ntambara waba uhurira mu murimo w'Imana nazo? Ikinini cyane kimbabaza cyane kurusha ibindi ni ikijyanye na finance. Ibindi nago ibindi icyo nicyo kituma nsenga cyane, nicyo nawe, ariko ibindi byose mba mbibona ko hari ibintu tuvuga ngo bitabayeho, twavuga ko twarwanya uruhe rugamba. Yego, ibindi ni bisanzwe, kuba umuntu ube wamuca intege, kuba umuntu bavuga, byo ni bisanzwe kuri wowe. Ako nagasabone nagasabone kagufasha gukomeza urugendo. Urakoze cyane rero. Uyu munsi wa none twishimiye kubana nawe mu kiganiro, tuganira ibintu byiza kandi byinshi bitandukanye. Ariko mbere yuko tugana ku musozo, nagira ngo nkubaze ngo ese nk'umushumba niki gituma uyu munsi wa none wenda nka uri mu itorero ingo zishobora gusenyuka kandi noneho zibarizwa ko ziri mu muryango wa Gikristo? Icyo kiba kiva kuki, ukurikije uko ubibona, ukurikije nabo wakira? Iki reka mubwire, kuba mu itorero ni kimwe, no kuba dusenga Imana nacyo ni ikindi. Uyu munsi ntago tuzi ingo zose zubakiye kuki. Ahubwo ndumva ari akantu keza nabwira abadamu, nababwira ngo ariko nimba Imana inemera,
ariyo bemera kuko ntabwo Imana twemera ari zimwe niyo mpamvu najya ncuruza ikibazo cy'abandi iyo uvuze ngo izindi ngo kandi za Gikristo ni izindi nyine kikubwira ko ari izindi ni nako kantu karangiraho kandi gisobanura ngo ni ikinyazina ndafutura umuntu uzi ikinyarwanda ritabyuze ibintu bidafututse rero ntabwo bifutura atari wowe wabifutitse uwabifutitse ajya amenya nuko abifutura hanyuma nakubwira ngo uyu munsi ari ijambo nabwira abamama nababwira ngo cyangwa se ndeka nkoresha ka verset biblique kavuga ngo nago umugabo nago yagukuye ku mutwe ngahora kwikoreye nta nubwo yagukuye ku birenge ngahora gukandagiye Jackie kano kantu kumve neza nago data nago umugabo yagukuye ku mutwe ngo ahora kwikoreye nta nubwo yagukuye ku birenge ngo ahora gukandagiye yagukuye mu rubavu uri kubyumva abamama nibasobanukirwa akano kantu nago bongera gusenya Nisi yagukuye mu rubavu ngo ahora kuryamiye nago yagukuye mu rubavu ngo ahora kurya yagukuye hafi y'umutima ngo uzuba umufasha nibyo ni nako Bibiliya n'ubundi bivuga ariko icyo ngiyewe mvuga kuko uvuze ngo izindi nanone nta suku dashaka ko twumva ibintu kimwe mu kiganiro reka nkugarure gatoya kuvuga ngo izindi ntabwo ari ukuvuga wenda ngo nguke Jackie dufite ikibazo ntabwo turi gusenga Imana imwe muri iyi minsi ahubwo wenda iyo umbwira ngo abo duhuje kwizera twemeranya Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza yego wari kuba ubifutuye n'ukuri nari kubona aho mpera ariko bivuze ngo izindi kuko njyewe nabonye izifite utundi tuntu zikoreraho nabonye abamama baza gusenga bafite utuntu bakenyereyeho akubwira ati ngiyewe kakanu ngashugunye mu gitondo bwacya naho bikakurema impamvu nakoresheje ijambo izindi nuko nyine ntashyizemo urwawe urundi izindi ntago nashyizemo urwawe so iyo mvuze ngo izindi ngo kandi zibarirwa mu muryango wa Gikristo ndimo ndabaza zango noneho zisenyuka kandi ziri mu murimo w'Imana cyangwa se ziri mu nzu y'Imana aho niho nari nashatse kuvuga wenda ntago wahumvise neza cyangwa se byashoboka ko nyine wowe wese wumva ikindi ariko nyine nabyo wanabisobanuye nakubajije impamvu nyine bigenda bibaho ese ko wakira abantu bameze gutyo cyangwa bahura n'ibyo bibazo mubafasha iki mubakangurira iki ese uyu munsi muri societe nyarwanda kubera ko mwakira ibintu bitandukanye ibikomere biri mu nzu y'Imana mubona abantu barushaho kugenda babikira cyangwa se barushaho kugenda babikomerekeramo uko baza siko baguma harimo komoka pe harimo ikindi kintu ngewe ni n'ikintu ushimira Imana yego ni ikintu ushimira Imana kuko nanjye sinzi uburyo bigenda sinzi ukuntu umwuka aragenda bikora kuko iyo ubirebye ukabona hari kese zikwituraho noneho wareba imyaka ufite wakumva kese n'umumama n'imyaka afite bikakurenga ukubaza ngo ndaheraye atari mwuka wera rero uje ngo abaganirize mwembi ntago wabishoboza nta nubwo ari twe tubishobora ariko tubonye abamama bari kubakika tubonye abapapa bari kubakika nukuri kandi tukabona ari ikintu gikomeye tukabona ari ibintu Imana igenda idushoboreshana mu buryo ntabasha kubona ukuntu mbusobanura ariko ntabwo guhunga Imana aricyo muti w'ikibazo nukuri ahubwo nimba wumvaga unafite n'ikibazo aho kugira ngo ufate icyemezo cya nyuma wumve yuko wahunga Imana nukuri hari bidashobora gukemukira mu muryango ariko bigakemukira mu itorero yego Imana iguhe umugisha cyane turagushimiye mu kiganiro twaganira ibintu byinshi bitandukanye wadufashije byinshi bitandukanye reka noneho nkusabe ko dusoreza kuri kano kantu niko kanyuma numva twaza gusoreza wenda ugakurikizaho gushima no kurangira abantu aho itorero riri nagira ngo nkubaze ese nkuko nari nkubaje kubijyanye nabo muyobora cyangwa se abakristo bakomerekeye mu nzu y'Imana ukavuze ko bari komoka nagira ngo nkubaze ese wowe nibaza ko nubwo Imana iguhamagara utarukijwe ariko ari bikomere wari ufite ugeze he mu mutima wawe wumva ibikomere ugenda ubikira donc sinzi ko ngewe ntabwo natangiye umurimo w'Imana mfite wenda ibikomere by'urugo ntago igikomere ari urugo gusa kuko icyambere cyangwa se ntangira umurimo w'Imana icyo navuga ni ishyaka ryinshi nari ifite numvaga ryo kugarura abantu kuri Kristo naho kuri ngewe ngo na wende icyankomerekeje cyangwa se icyangize iki yego impamvu mbikubajije no kuvuga ngo ufite aho watangiriye umurimo
yego kandi aho hantu ntago wahabaye nta kitagukomeretsa ntago byabura nta muntu buri ikintu kimukomeretsa mu nzu y'Imana ushobora kubyara abantu ntibagusubire kagukomeretsa ushobora kubwiriza abantu nyuma wumva bavuza Imana bakaguhimbira ibindi bakagukomeretsa ushobora gukorana nabo umurimo ukitanga ukajya ugenda n'amaguru ariko ugasanga nagushimwa nakubajije aho ugereye mu murimo w'Imana ugezeho wumva ukira ibikomere byo mu mutima watewe na bene so ko uvuga ko abandi bamaze gukira mu murimo w'Imana. Reka nkubwire ntago ushobora kujya gukomeza abandi wowe utarakomera ntago nigeze maguruka nkumva mfite ibikomere wabanje gukira ikintu cya mbere kandi cyamaye gukira kandi byihuse nuko nabanje kwakira yuko yari amasomo nagombaga gucamo kugira ngo nzabone icyo nganira n'abandi yego ako kantu karandyoye icyo nicyo nashakaga ko banuma nshaka ko abantu badukurikiye bamenya ko ahantu turi nyine ntago twavutse cyangwa ngo tubyuke dute tuhisanga ni byiza gusangiza abadukurikiye ubuhamya bw'ibyo twanyuzemo ibyadukomerekeje ibyatubabaje ibyatwomoye n'ibyadukijije n'ibyaduhaye imbaraga kuko nicyo kintu tuba tubereye hano uyu munsi mu badukurikiye harimo abavugabutumwa harimo ab'inginzi harimo abaririmbyi kandi baguteza amatwi nk'umushumba ngo bamenye ngo ese Flavia abigezeho gute niba ari umuhamagaro yashobojwe n'iki icyo nicyo kiganiro twari turi mu munsi nizera ko tuzagutumira mu kiganiro cy'ubutaha kandi uzaza wakoze kubana natwe mu kiganiro cy'uyu munsi ndumva ibyinshi nakabaye mbariza abadukurikiye nabikubajije wenda ikikurikiyeho warangira abantu aho musengera n'umunsi musenga iyi minsi y'amateraniro byaba byiza cyangwa se wumva ntacyo bigutwaye ukabasigirana nimero zawe kugira ngo umuntu wumva ashaka kuzajya icyo kubaza cyangwa se yifuza ko umusengera akaba yaguhamagara ni karibu no gutanga nimero nimero yanjye ni 0785 5 6 4 13 ndayisubiramo 0785 5 6 4 13 amazina nayababwiye Nyampinga Flavie yego musengera i Kanombe muri worship center naho umuhanda wo mu Busanza no 15 bihurira umanuka gatoya urenze kuri secteur donc aho ngo bahita kuri secteur iyo umanutse gato urenze kariya ga centre de santé hari n'amatente abantu bakunda gukorera mu bukwe aho ngaho neza munsi y'ayo matente hari urusengero runini niho tuba duteraniye kuwa gatatu tuba duhari no ku cyumweru nimugoroba turasenga uko tugiye dushobojwe n'Imana ntago mugira umunsi w'ibyifuzo ni kuwa gatatu gusa umunsi w'ibyifuzo cyangwa ushaka ko dusengana wampamagara kuri iyo nimero by'umwihariko wampamagara kuri iyo nimero tugasengana wari wavuze ko hari abantu bifuza gushimira mu kiganiro sinzi niba babashimira tugasoza ikiganiro yego ndashimira bwa mbere ndashimira famille Benoit iri Kanombe na madamu we turakorana cyane mu murimo w'Imana ndashimira abamama bose dukorana ndetse n'abapapa dukorana mu murimo w'Imana ndashimira cyane Bishop Boda aho dukorera mbere umuntu mwiza yaranyakiriye kandi n'umupapa mwiza umimuguro nyinshi zitandukanye ndetse nabo bakorana nawe ndetse ndashimira n'umushumba wanjye nashimira abantu benshi kandi sinareka no gushimira n'umugabo wanjye yego ndamushimira cyane kuko nanubwo nabangejeje uyu munsi ngikora abaye adahari cyangwa atagushyigikiye atanshyigikira wakoze cyane Flavia kubana natwe Imana iguha umugisha wakoze kwitabira ikiganiro cy'uyu munsi ndibaza ko kubadukurikiye yaba uri umujene cyangwa uri umukobwa cyangwa se uri umupapa cyangwa se uri umumama amagambo tuganiriye n'umukozi w'Imana Nyampinga Flavia agize icyo gufasha hari byinshi wumvise cyangwa se hari byinshi twigiyemo cyangwa se hari byinshi wungutse wowe udukurikiyemo iki kiganiro kandi turabasaba ko mukomeza kutubwira uko mubibona niba hari ikintu yifuza kumubwira rero yasizeho
nimero yiwe wazabimubwira cyangwa se wakumva hari ikintu wakongeraho ukagishyira muri komenti ukandika ukatubwira inyunganizi z'igitekerezo cyawe ukatubwira uko ubibona uko ubonye kino kiganiro n'ikindi wumva wifuza twazamukubariza ubutaha kuko azagaruka twongere kubana. Mwakoze kubana natwe, dushimiye abari ku buhanga bw'ibyuma, ndashimira X behind camera, abantu bose bari hano inyuma ya kamera ndabashimiye cyane, harimo inshuti zanjye, harimo abo dukorana hano. Imana ibaho umugisha, mugire ibihe byiza, dusubire mu kiganiro cy'ubutaha. Ciao ciao, bye bye.